Nibyo koko Ukraine ni igihugu rero gikomeje kugenda gisumbirizwa n'intambara cyagabweho n'igihugu cy'u Burusiya. Ibi rero bikaba bikomeje kugenda bigaragarira buri muturage wese utuye isi mu buryo budasanzwe, kuko u Burusiya nk'uko Amerika ikomeje kugenda ifasha bidasanzwe igihugu cya Ukraine, u Burusiya nabwo bukomeje kugenda buhindura ingamba rero mu ntambara buri kumwe burimo burarwanamo n'igihugu cya Ukraine. Yitwa Volodymyr Zelensky, perezida w'igihugu cya Ukraine, rero yaje kujya kuri televiziyo ya Repubulika ya Ukraine avugiraho ijambo rikomeye cyane, aho yari afite agahinda kenshi amarira, ndetse aho yagize ati: igihugu cy'u Burusiya noneho intambara kirimo kiragaba muri Donbas ni mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Ukraine, ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu bikomeje gusumbiriza abaturage bacu bari muri kara gace. Aho yagize ati rero barimo baranagayo urufaya rw'amasasu adasanzwe ndetse n'ibikompora, n'umuriro mwinshi rero urimo uraka muri kara gace. Ikaze nze nkugezeho iyi nkuru ndetse nyikuramburire nkubwire ibyo impande zose zagiye zivuga, ndetse n'ibyo igihugu cya Amerika cyagiye gitangariza ibinyamakuru bigiye bitandukanye ari mu gihugu cy'u Burusiya, ndetse nyende nanakubwira uburyo iyi ntambara ihagazemo. Icyo nkusaba ni gukanda subscribe, ni kuri iyo buto y'umutuku, ubundi ugakora kuri kukazogera notification cyangwa se amamenyesha yacu, nabyo bikagenda bikugereraho igihe. Yitwa Volodymyr Zelensky rero yaje kugira ati: isi yose bibone kandi nabimenye, ngomba kugenda mbabwira ibikomeje kugenda ku gihugu cyacu. Ati rero u Burusiya bwahinduye imigambi itari myiza, kuko noneho mu gace ka Donbas mu burasirazuba bw'igihugu cya Ukraine intambara iriyo ntisanzwe, ni intambara ikomeye cyane. Abaturage bacu bakomeje kugenda rwose basaba ubufasha budasanzwe. Gusa icyo mwamenya ni uko Amerika no yaje kuba yakohereza inkunga ikomeye cyane y'amadolari asa miliyari 40, akaba ari nayo nkunga ikomeye Amerika imaze gutanga muri iki gikorwa rero cy'igihugu cy'u Burusiya. Ibi rero iyo Vladimir Putin nka perezida w'igihugu cy'u Burusiya abonye izi nkunga zose zikomeje guterwa igihugu cya Ukraine, nibyo bihindura imitekerereze ndetse n'intambara akayishyiramo imbaraga zidasanzwe. Ahakomeje rero kugenda ababaza abanya Ukraine mu buryo bukomeye cyane, ni naho yagize gutya abwira igihugu cya Amerika ati: twebwe mugiye mu gikomeje kugaragaza yuko muturwanyije ndetse igihugu cya Ukraine mugakomeza kugenda mu gihe ubufasha murimo muragishyira mu byago bikomeye cyane. Kandi buri Volodymyr Zelensky nka perezida w'igihugu cya Ukraine ashatse yareba kure akabona ko ibyo murimo murakora atari byiza, kandi akabasha kuba yagira icyo akora, akaba kuba yagikora rero akaba yabagikoreye abaturage be, ndetse akaba yanaba arokoye abatari bakeya, ndetse akaba rwose yaba narokoye n'imitungo myinshi ikomeje kugenda yangirikira aha hantu. Ni benshi bakomeje kugenda bibaza kuri iyi ntambara ya Ukraine, kuko ni intambara yaje kuvamo intambara ebyiri mu buryo isi yose itari yiteguye. Kuko ubu ngubu buri muntu wese uri hano ku isi cyangwa se buri muturage wese utuye isi, iyi ntambara ikomeje kugenda imukoraho mu buryo budasanzwe, yaba mu kibazo cy'ubukungu ndetse n'umunyamabanga mukuru wa ONU. Iki kintu akaba yaje kuba yagikurizaho mu buryo bukomeye cyane, aho yagize ati: mu gihe iyi ntambara y'u Burusiya idahoshejwe, ibi ngibi rero biratuma ubukungu bw'isi bugaruka hasi ku buryo bukomeye cyane, kuko ibihugu byombi rwose byamaze kuba byafatirwa imyanzuro idasanzwe. Yaba igihugu cy'u Burusiya nicyo cyabashe kuba rero cyafatirwa imyanzuro idasanzwe, kandi ari ibintu byinshi byagendaga bivayo, benshi bakaba baragiye babibura, kandi buri wese koko arimo arabona ko intambara irimo iramukoraho ku rundi ruhande. Reka rero dukomeze tubabwire amagambo akomeye cyane yaje kugenda avugwa n'umugabo bita Volodymyr Zelensky, perezida w'igihugu cya Ukraine. Rero akaba arejo ni ku itariki 19 Gicurasi uyu mwaka 2022. Nkwibutse ko iyi ntambara yaje kuba yatangira ku itariki 24 Gashyantare uno mwaka 2022, ikaba irimbanije ndetse inakomeje kugenda ihindura uburyo iyi ntambara ibihugu byombi birimo birayirwanamo. Kuko abantu benshi ntibifuzaga cyangwa se ntibanakekaga yuko iyi ntambara izamara amezi atatu, dore ubu amezi atatu hakaba haburaho iminsi ine. Gusa ibi byose ntabwo Putin we arimo arabyishinze, arimo aravuga yuko nta wundi muntu urimo urabitera ari Volodymyr Zelensky, perezida w'igihugu.
cya Ukraine rero akaba akomeje ro kugenda avuga ati rero urwishigishi ararusoma nkuko bikomeje kugenda bivugwa n'abantu benshi bagiye batandukanye ndetse aho Putin yavuze ati Amerika irimo irashora igihugu cya Ukraine ntago izagikura ndetse ibyo banifuza natwe ntago ari byo twifuza kuko aba barifuza yuko intambara ya Ukraine ayitsinda insinzi bakayegukana ariko siko biri natwe tuzarwana kugeza akundunduro ibingibi rero bikaba bitumye Putin akomeje kugenda agaragaza imbaraga zidasanzwe kandi uko agenda agaragaza imbaraga zidasanzwe muri no nambara niko ibintu bikomeza kugenda bidugera impande zombi aho rwose ubu ngubu igihugu cya Ukraine noneho cyaje gutabariza isi yose na wundi waje kubivuga ni perezida wacyo Volodymyr Zelensky aho yagize ati twebwe nk'igihugu cya Ukraine tweretse isi ibirimo biragenda bitubaho ntago tuzi byari byo ntago tuzi ikintu kirimo kiratuma no mugabo w'umurusiya Vladimir Putin akomeje kuba yaduhata umuriro udasanzwe ndetse akaba akomeje kugenda zana intwaro zidasanzwe zikomeje kugenda azirasara mu gace ka Donbass ni mu burasirazuba rero bw'igihugu cya Ukraine niho ibintu bikomeje kugenda bihindura isura hagati y'igihugu cya Ukraine kuko ubu ngubu intambara ngo bari barimo bararwana ikaba yahinduye isura mu buryo bukomeye cyane buruko rero Vladimir Putin perezida w'igihugu cy'u Burusiya yumvishe Amerika ihaye ubufasha budasanzwe igihugu cya Ukraine niko ahindura umuvuno nkuko yakomeje kugenda yibwira isi yose atuko mugenda muhindura cyangwa se ko mugenda mwongera ibikoresho muri izino ngabo z'igihugu cya Ukraine natwe niko tuzajya tugenda duhindura umuvuno w'intambara aho tuzajya tugenda tubahinduraho ibintu mu buryo bukomeye cyane ati intambara ari mu gace tugende tuyongeramo imbaraga zidasanzwe kuko ikigaragara nuko muri mu raturwanya mwivuye inyuma natwe rero tugomba kurwana namwe twivuye inyuma ati abarusiya tugomba gutsinda ino ntambara kuko ntago intambara yo mu byo mutekereza ko izadutsinda ibyo nta birimo namagambo rero akomeye cyane akomeje kugenda avuga impande zombi gusa cyo mugomba kumenya nuko umugabo bita Volodymyr Zelensky intambara noneho ngo irimo irabera mu gace ka Donbass yabashije kuba yamurengaho ni kenshi cyane dukomeje kugenda tubibabwira ubigihugu cy'u Burusiya kikaba cyaramaze gufata umujyi wa Mariupol ni umujyi rero uri mu majyepfo y'igihugu cya Ukraine aho rwose umujyi wamaze kuyigarurira nicyo wamenya nuko icyambu cya Azovstal gihuza Crimea na gace baje kuba bafata mu mwaka 2014 ndetse n'inyanja ya Azovo bakaba baramaze nayo kuba babifata byombi ubu ngubu icyo cyambu rero gihuza Crimea na Mariupol iyo nzira Uburusiya bwamaze kuba bwatangariza isi yose ko iyi nzira bwabashe kuba bwayifata mu buryo bukomeye cyane intambara rero irakomeje kandi abarusiya bakomeje kugenda bafata ibice bijye bitandukanye hano mu gihugu cya Ukraine niho mu minsi ishize rero umuperezida cyangwa se guverineri wa Luhansk mu gace kari mu burasirazuba bwa Donbass ni mu gihugu cya Ukraine ako na karere rero guverineri wako yaje gutangariza isi yose ndetse atangariza n'ubuyobozi bwa Ukraine yuko intambara iriyo abaturage bakomeye cyane Vladimir Zelensky rero akomeje kugenda agaragaza yuko abaturage be ntacyo babaye n'ejo bundi yaje kugira itangazo rikomeye cyane aho yavuze ati abaturage barimo baragaruka mu byabo ndetse bagaruka gutura kuko ingabo z'u Burusiya zituma kugenda tuzi subiza inyuma ibi rero byatumye Putin ajya kwiga ku gitero kidasanzwe gusa uyu munsi cyo mugomba kumenya nuko Vladimir Putin yaje gutera byimazeyo igihugu cya Ukraine akaba rero yaje kuba atera umuriro udasanzwe hariya mu gace ka Donbass akaba ari mu rasazwa bw'iki gihugu cya Ukraine akaba ari inkuru yaje gutangazwa na perezida w'igihugu cya Ukraine nta wundi akaba yitwa Volodymyr Zelensky ndagushimye kandi ndagusuhuje wowe ukomeje kugenda ukurikira inkuru n'ibiganiro tugenda tukugezaho kwa kanda subscribe n'utarayikanda mushishikariza kwikanda kugira ngo yongere mu muryango mugari wa online updates aho muri mu bice bigiye bitandukanye abari mu gihugu cy'u Rwanda mu karere k'Uburasirazuba bwa Afrika Afrika yose ndetse no ku isi mu bice bitandukanye mbifurije kugubwa neza babwira ngo Imana n'imigisha bikomeze kugenda byibanira namwe mu mirimo itandukanye mugenda mukora.